Kuri uyu munsi wa none ndakubwira ko mu mikino ikindi nta kindi nguzaniye uretse ikipe ya APR FC ngiye kukubwira aho ikomeje kuba yiyubaka mu buryo bukomeye cyane. Ikipe izahagararira u Rwanda mu marushanwa ya CAF Champions League kuri ubu ngubu ikomeje kwiyubaka cyane, dore ko kuri ubu ngubu ikomeje kuba izana abakinnyi bakomeye ibakura hirya no hino muri Afurika ndetse no mu Rwanda, igenda yongera amasezerano ku bakinnyi yabonye ko izakomezanya nayo. Ikipe ya APR FC kuri ubu ngubu yakiriye umunya Senegal bamwita Aliou Souané. Uyu munya Senegal ni myugariro ukomeye cyane waturutse mu gihugu cya Senegal, aho yakinaga muri Senegal mu cyiciro cya mbere. Uyu munya Senegal Souané umwaka ushize yatorewe nk'umukinnyi mwiza, wabaye umyugariro mwiza muri shampiyona ya Senegal. Ni umunya Senegal ufite imyaka 22, akaba yarakiniye ikipe y'igihugu mu mikino ya CHAN. Uyu Souané ubundi yari asanzwe akinira ikipe ya AS Jaraaf yabaye iya kabiri muri shampiyona y'icyiciro cya mbere cya Senegal, ndetse niwe watowe nka myugariro mwiza kurusha abandi muri iyo shampiyona. Uyu mukinnyi kandi yari asanzwe akinira ikipe ya Lions de la Teranga y'igihugu cya Senegal muri CHAN. Ikinyamakuru cyitwa Record cyo muri Senegal cyanditse ko uyu mukinnyi wa APR FC yamutanzeho 60,000 by'amayero asaga miliyoni 84 z'amafaranga y'u Rwanda, ikazajya imuhemba 5,000 by'amayero asaga miliyoni 7 buri kwezi. Aliou Souané byitezwe ko azakina umutima w'ubwunganizi ndetse agakina na Niyigena Clement uheruka kongera amasezerano y'imyaka 2. Yamaze kumvikana na APR FC, mu gihe ikipe ya Al Hilal yo muri Sudani yari iheruka kumutangaza nk'umukinnyi wayo, ariko amakuru avuga ko uyu mukinnyi yahisemo gutera umugongo ikipe ya muri Sudani nyuma yo kugirwa inama n'umuryango we wo kuza gukina mu Rwanda. Byitezwe ko Souané asinyira APR FC amasezerano y'imyaka 2. Ikipe ya APR FC ubona ko ikomeje kuba yiyubaka mu buryo bugiye bukomeye, ndetse kuri ubu ngubu bakubwira ko bafite intego yo kugera kure hashoboka mu gihe muri CAF Champions League. Aya ni amakuru tuba tubagezaho kuri Rotan TV, ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye tuzagenda tubibagezaho. Ciao ciao.